Tubaha ikaze mwe mudahwema gukurikirana ibiganiro tugenda tubagezaho, ariko uyu munsi wa none ndagira ngo twinjire mu mwandiko w'uyu munsi. Mwagiye mubona uyu muhungu ari wakoze abyina muri UCI, muri champion y'isi y'amagare yaberaga Kigali mu Rwanda. Uyu muhungu yagiye akora udutendo tugiye dutandukanye. Uyu muhungu yanditse amazina, uyu muhungu yanditse amateka aho yasuje His Excellency Paul Kagame ndetse na madamu we Jeannette Kagame. Ndagira ngo mubwire ko uyu musore abenshi bari bazi ko ari uwitwa Osmarito, ariko ntago ari we. Uyu munsi wa none tugiye kugezaho udushya yagiye akora muri iri siganwa ry'amagare yaberaga hano i Kigali. Uratungurwa, hari byinshi wamutekerezagaho, hari byinshi mwagiye mumwibazaho, ngese uriya yaba ari General Benda, uwitwa Osmarito, uwitwa Titi Brown, ariko ndagira mubwire ko uyu bamwita Ganza. Uyu Ganza mwagiye mumubona kenshi. Uyu Ganza mu busanzwe ni umuhanzi, ni umuraperi, akaba n'umu content creator, akaba ari n'umukinnyi wa filimi, muri make ni umunyempano. Ariko kuri uyu munsi izina Ganza ryabaye Ganza ku mbuga zose, Ganza ryabaye Ganza. Reka dutangire nkwereka udutendo yagiye akorera muri iri siganwa ry'amagare. Ntiwibagirwe gukanda subscribe. Njye ni Mr. Kira. I am your Ganza. I am your Ganza. Ganza. Oh! Okay. Okay. Sawa sawa. Tugana ku musozo ndagira mubwire ko uyu muhungu bita Ganza, uyu muhungu ari kwicuza cyane, ari kuvuga ati iyo nkimenya ko nari guhura na His Excellency Paul Kagame nari gukura mu maske nkasigarana ifoto y'urwibutso. Ariko n'ubundi ndashima Imana kuko hari benshi bataramukoraho, hari benshi bataramugera n'uruhande, ariko no kuba byibuza nahagararanye nawe bakankora mu ntoki n'icyubahiro kuri njyewe. Ndagira ngo mubwire ngo ese wowe niki wabwira Ganza, ese niki wamutekerezagaho? Reka dukomeze mu biganiro biri imbere. Ntiwibagirwe gukanda subscribe, kandi turabakunda. Kora subscribe utazacikwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho bya buri munsi, imyidagaduro, politike ndetse n'amakuru ari breaking.